ariko dushatse turanayiririmba yose ni nziza ku buryo kuyigabanyamo ibice ndabona binkomereye. Reka tuyiririmbe yose. Abaririmbyi baramfasha 84 mu ndirimbo z'agakiza, noneho tukaririmbe tugatekerezaho, turangiza tuganire ijambo ry'Imana. Izina ryiza umukiza wacu Yesu iraririmbwa muri isi yose, rivugwa mu bantu Yesu rero, Yesu niwe zina rihebuje riruta ayandi yose yo mw'isi, rifite imbaraga zo kudufasha ridukiza ibyago. Yesu niwe zina rihebuje riruta ayandi yose yo mw'isi, rifite imbaraga zo kudufasha ridukiza ibyago. Iryo rero niryo umutima ubabaye, riratunezeza rwose umubabaro no mu byago byinshi, ribasha no kuturinda. Yesu niwe zina rihebuje riruta ayandi yose yo mw'isi, rifite imbaraga zo kudufasha ridukiza ibyago. Ndetse no mu mwijima w'isi rimurika nk'inyenyeri, rimpa amahoro rimpa n'ubutwari, ndetse no kugeza Yesu niwe zina rihebuje riruta ayandi yose yo mw'isi, rifite imbaraga zo kudufasha ridukiza ibyago. Amazina yose aribagirana, keretse izina rya Yesu rizahora rimurika mw'ijuru. Yesu niwe zina Yesu niwe zina rihebuje riruta ayandi yose yo mw'isi, rifite imbaraga zo kudufasha ridukiza ibyago byose. Haleluya. Imana ibaha umugisha, kandi aka karirimbo nugera mu rugo wongere ugatekerezeho, ufata igitabo ugasome wumva amakuru arimo ni meza. Tugiye kuganira amagambo y'Imana. Ndasaba nyine Data Eric
ufate mikoro dufashanye, mufashe nanjye hari igihe nzamufasha, sibyo ari? Tugiye gusoma amagambo y'Imana ari mu gitabo cya Daniyeli ibice 4. Ibice 4 uhere ku murongo w'10 usome umurongo wa 10 n'uwa 11. Hera ku murongo w'10 mutega amatwi, udafite Bibiliya wenda tega amatwi twumve, tuganire ku ijambo ry'Imana. Daniyeli ibice 4 uhereye ku murongo wa 10 dusome imirongo 2, tugende tujye hirya gato hindwe dusubire kuri 30. yego, haravuga ngo ibyo neretswe ndi ku gisasiro ngibi: nabonye uwera wagizwe umurinzi amanuka ava mu ijuru, ararangurura ati, tsinda icyo giti ugikokoreho amashami, agihungurukeho, ugihingureho ibibabi, unyanyagize imbuto zacyo, kugira ngo inyamaswa zikive munsi kandi n'ibisiga bive mu mashami yacyo. Ariko igishyitsi n'imizi byacyo ubihambirize ibyuma n'imiringa, ubirekere mu gitaka mu bwatsi bwo mu gasozi, kugira ngo kijye gitondwaho n'ikime kiva mu ijuru, kandi kirishane n'inyamaswa ubwatsi bwo mu gasozi. Tujye hirya kuri 30. Kuri 30 handitse ngo, nuko uwo mwanya iryo jambo risohora kuri Nebukadinezeri, yirukanwa mu bantu, ajya arisha nk'inka, umubiri we utonda nk'ikime kiva mu ijuru, kugeza aho umusatsi we wabereye urushoke nk'amoya y'ikizu, inzara ze zihinduka nk'iz'ibisiga. Komeza. Hanyuma y'iyo minsi njyewe Nebukadinezari nubura amaso yanjye mu ijuru, ngarura akenge, mpera ko nshima isumba byose, ndayambaza nubaha ihoraho iteka ryose, kuko ubwami bwayo ari bwo bwami butazashira, kandi ingoma yayo izahoraho uko ibihe bihaye ibindi. Ariko abo mu isi yose ni nk'ubusa imbere yayo, ikora uko ishaka mu ngabo zo mu ijuru no mu bantu bo mu isi, kandi nta wabasha kuyikoma mu nkokora cyangwa kuyibaza ati, ugira ibiki? Rangiza icyo gice kugeza icyo gihe nsubizwamo ubwenge, ubwiza burarabagirana nahoranye bungarukamo, butuma ubwami bwanjye bugira icyubahiro. Maze abajyanama banjye n'abatware banjye baza kunshaka, mpera ko nkomezwa mu bwami bwanjye, ndetse nongerwa icyubahiro cyinshi. None njyewe Nebukadineza ndashima umwami wo mu ijuru, ndamusingiza ndamwubaha, kuko imirimo ye yose ari iy'ukuri, kandi inzira ze ari izigororotse, ariko abibone abasha kubacisha bugufi. Imana itugirire neza. Genda hirya mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo ibice 28. umunani kurera ku murongo wa 16. 16 urangize agace ka umurongo wa 16 haranditse ngo, nuko abigishwa 11 bajya i Galilaya ku musozi Yesu yabategetse. Bamubonye baramupfukamira, ariko bamwe barashidikanya. Nuko Yesu arabegera avugana nabo ati, nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi.
nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa mubabatiza mu izina rya data wa twese n'umwana n'umwuka wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Amen. Amen. Mana turagushimira ku ijambo ryawe, rirakomeye nk'uko twavuze, riribitse byose. Fasha ururimi rwanjye, ubwenge bwanjye uyobore, kugira umwuka wera yambere kuvugana natwe, ndetse n'uzumvira ijambo wese azumve ihumure rivuye muri ryo n'umutuhishe muri ryo. Icyubahiro kibe cy'Imana Data ku bwa Kristo Yesu. Amen. Haleluya. Dusomye amagambo menshi kandi meza, kuko ijambo ry'Imana ni ryiza nk'uko umuyobozi ahoza abivuga, rifite amakuru yose, ririmo umuti, ririmo ubuzima, harimo imbaraga, harimo ubukire, harimo ubugingo. Mu ijambo ry'Imana harimo umutekano, harimo amahoro, harimo ibintu byose. Haleluya. Ariko hirya y'ibyo tureba, hirya y'ibyo twumva, mu ijambo ry'Imana hazamo n'inkoni n'ibibando, hazamo n'urupfu, nabyo bibamo burya. Iyo bivuze biremera, bibaho. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku magambo nahaye intego ivuga ngo imbaraga zirarutana. Icyo ntabwo uri bukibagirwe, ubitekereze, ugenda ubariranye, turagenda tuganira, turagenda ajya kwibutsa imbaraga nawe wari usanzwe uzi, tugende tuzivugaho, tuze kubona izihagarariye izindi, haba mu isi ndetse no mu ijuru. Haleluya. Imbaraga zirarutana, niwo mutwe, niyo teme, nicyo numva ndifuza ko tuvuga ku mbaraga zihatse izindi mbaraga, zishobora guhindura ibintu umuntu atahindura, zishobora gukingura ahantu umuntu atakingura, zishobora gukora ibintu umuntu atakora, zishobora kwimura ibintu umuntu atakwimura, imbaraga zishobora gusobanura ibintu umuntu byari byanze. Haleluya. Tugiye kuvuga kuri izi mbaraga zikora ibyo, ni nazo numva ashaka ko tuganiraho cyane, ariko tugiye kubanza turavuge kuri izindi mbaraga ziri mu isi tubamo kandi nazo zikora. Sibyo? Turi kuganira, munyemere tuganire turi kumwe, tuze kubana. Aya makuru y'uyu mugabo Nebukadinezari niho nakuye gutekereza kuri izi mbaraga. Uyu mugabo Imana yamugendereye yari yiwe mu rugo, aryamye nk'uko abantu baryama. Imana iramusura nijoro aryamye, iramuganiriza, imwereka inzozi, ariko kuzisobanukirwa biramunanira, ngo ahubwo abyuka yagize ubwoba. Mu gihugu cye yari yarakoze umushinga, yari afite abantu bitwa abanyabwenge yashyize ahantu, yari afite abakonikoni yashyize ahantu, yari afite ngo n'abapfumu, ngo n'abacunyi, bose bari muri kino gice. Ngo arangije aravuga ngo ibi bintu bimpagaritse umutima, ntabwo bikwiye gukomeza kumpagarika umutima, kandi mfite abantu natoje, narihiye amashuri ngaburira, bakwiye kuza kumbwira iby'izi nzozi nkagira amahoro. Abatumaho baraza, abapfumu n'abakonikoni baraza, bahageze bananirwa gusobanura inzozi umwami yarose, barananirwa. Imana ishimwe ko bajya bananirwa. Haleluya. Nago muri byumva. Imana ishimwe. Muri ubu buzima, muri za mbaraga twavuga, nazitondetse nzigira 7, ariko naho uzakore ubutonde uzasanga wenda ari nyinshi. Njya gukora urutonde, narebye ku mbaraga muri iyi minsi zigezweho zikomeye, zisanzwe
umuntu wese ashobora kuvuga ati ngewe izi ngizi ndakomeye ndahambaye. Njya mbibona, maze iminsi mbibona rimwe na rimwe, imbaraga umuntu wese izo ngiye kuvuga iyo umuntu azifite aho yanyura hose, na Bibiliya yagiye bavuga abantu bari bameze batyo, yarabavugaga ikabatangaza. Iyo umuntu ari mwiza, munyumve, iyo umuntu ari mwiza, ndavuga mwiza, umuntu aturuka hariya agati duhuye n'umuntu udasanzwe. Mbere umuntu mbonye, Bibiliya ijya ivuga ku bantu bari beza, ikagera kuri Dawidi ikavuga ngo Dawidi yari umuhungu mwiza w'uburanga w'inzobe. Uwo yari Dawidi. Ivuga Rebeka ikavuga ngo Rebeka yari umukobwa mwiza w'igikundiro, araza nawe ngo bavuga ubwiza bwe. Ndashaka kuvuga ubwiza ku mubiri bufatika bugaragara, ubwiza bugaragara. Muri iyi minsi ubwiza buciye akantu, niba budaciye ibintu mubabare mu byumve. Umukobwa mwiza aba mwiza, abanyamakuru bajya kumusura atabatumiye. Ntabwo irirwa batumira, ahubwo ujya kubona ukabona nubwo baba bahuye bibatunguye, agahita ashyira kuri titre y'ikiganiro bagira bati umukobwa mwiza yakoze ibi nibi, twahuye aciye ibintu. Mbese mwiza baramwandika bakamuvuga. Nyamara uyu mwiza, ngewe nigeze, sinzi niba ari ubuntu nagiriwe cyangwa se niba ari ikibazo, ariko narabigize, nawe wasanga ubizi, nigeze guhura n'umurambo. Murabyumva? Umuntu wapfuye, nabonye umurambo. Icyo gihe ahantu nawusanze, mugirira impuhwe, ntari impuhwe kuwugirira impuhwe kandi sinari imuzi. Nagize impuhwe, nsanze uko wari umeze, ndaheba ndavuga ngo uyu muntu asize abana, asize umugabo, yari umugore. Uko yari ateye, umuntu twari babiri, twari abana babiri. Ariko turebye uko ameze, dusanga ntidukwiye kumusiga gutyo, kuko twabonaga nyine uwo muntu akwiye kugirirwa impuhwe ko nta kintu ari kwikorera. Ariko mu bitekerezo ndi gutegura ibi bintu, nagaruye ishusho namubonanye y'ubwiza namubonanye bw'umubiri amaze gupfa, ntekereza na mbere y'uko apfa ubwiza yari afite. Ndeba nsanga ngewe aho yari ari nari ndi kumufasha, ariko ntari nkwiriye kumwegera ngo mukoreho mu gihe yari kuba ari muzima. Nsanga mu gihe yari afite izi mbaraga z'ubwiza akihumeka umwuka ukiva mu mazuru, nsanga ntiyari kwemera ko mukoraho. Mbese muri make byari kungora kwegera udushumi tw'inkweto ze. Ariko nsanga haryamye kuko byari byarangiye, nge n'uwo mwana twaranganaga, uwo mwana twari turi kumwe. Nitwe navuze ibimeze nko guherekeza umuntu, murabiyumva? Kuko navuze ko yapfuye, nta shuwa yari afite. Icyo twari kumukora cyose aho ngaho, nta shuwa yari afite. Icyo gihe rero izi mbaraga zitwa iz'ubwiza yari asanganywe mu gihe cyashize, zari zagize agaciro gake, zarangiye, zirangira nta nicyo zikimumariye. Icyo gihe bwari ubwiza bwe, nibwo navuze ngo uzababona umukobwa mwiza akavuga ati nahoze mbabona hano na hano, mbese barahari murajya mubabona. Ariko akabigendera, mbese akagendera ikimero, avuga ati ngewe nta muntu, ngewe ndihagije. Nyamara Bibiliya iyo igiye kutwereka iravuga ngo ubuto burashukana. Yego, burashukana. Ntekereje kuri icyo ngicyo, naje gusanga hirya y'ubu bwiza bushobora kunshukanya ukavuga ngo ni mwiza, ngakoma amashyi. Nibutse umugabo witwa Herode ari kuvuga disikuru ahagaze imbere y'abantu, ngo vuga ijambo, ngo abantu bahita bavuga ngo hoya, ngo ntabwo ari Herode uri kubivuga, ahubwo ni Imana, ngo ijwi ry'Imana. Ngo Imana iri mu ijuru ihita ibona yuko ibyo bintu idakwiye kubyihanganira, ngo ihita yohereza marayika, ngo araza mukubita urushyi, ngahita agwira. Herode yari azi ko ari mwiza, kandi koko yari we, kuko icyo gihe yari yahafashe umwanya bamushyize muri stade. Noneho rero reka tuve kuri ubu bwiza, kuko twibuke ko turavuza kuvuga imbaraga zirindwi zikomeye zishobora gukoresha umuntu bigatuma mbese aba mu buzima butandukanye n'ubw'abandi, kandi abandi bari mu buzima normal, ubuzima busanzwe. Ariko kuko izo mbaraga yazimenyeho, akaba mu buzima butandukanye n'ubw'abandi bari kumwe neza. Ubibona wowe ntabwo uragera ku rwego ndiho, tuza. Yego, akamubwira ati ceceka, urwego ndiho n'urwawe ntawe bihuriye.
Izo nivugiraga izo mbaraga kuko ubwo bahaye urugero rw'abantu babiri bari bazifite ari beza, ariko biza kurangira nta gaciro bigize imbere y'Imana, birarangira. Twihuse, imbaraga zindi navuzeho natekereje ni imbaraga z'umuryango. Hari umwana ngira ngo ni Eric arabitubwiye nawe. Eric yigeze kutubwira ko yajyaga yishimira umubyeyi cyangwa ari kumwe na grand frère akavuga ati uriya kabisa najyaga mbabona nanjye, tukaba turi ku ishuri wamukoraho akagenda kinyuma nyuma akaguhunga ukagira ngo aragiye, agahita ajya kuzana grand frère. Ubwo mwigaga nko mu wa gatatu, mukuru yiga mu wa gatandatu, noneho wamukozeho ugira ngo ari wenyine, ntafite mukuru wiga hehe hejuru yanyu, akagenda akavuga ati ngwino ndebere runaka ankoze mu jisho, akaza bakakwegera bakakuviraho indi imwe, mbese iby'ubuvandimwe bigahita biboneka. Izo mbaraga ziba ari iz'umuryango. Ikindi uzabibona ko mu buzima bw'uno munsi hari umuntu ushobora kurangiza kwiga kubera umuryango avamo, akarangiza ishuri yarabonye akazi. Mujya mubibona, hari ahantu mubizi yararangije kubona akazi, ugahita urangije utinze kurangiza, agahita akabona kandi koko bikemera, akajya akagakora, nta examen ntaki akajyayo. Izo ni imbaraga z'umuryango bitewe n'ahantu aturuka, n'ahantu na famiye avukamo. Papa akora ahangaha, mama akora ahangaha, nta kintu naba ninjyayo ndisanga. Izo ni imbaraga za famiye kandi zigira imbaraga nyine mu buzima busanzwe bwa buri munsi. Na hano narabibonye, mbona bagira amazina, bakagira amazina ya famiye, uvuga uti ndo ko hari runaka, bagahita bakubita muri ntuza ya za zindi, bagahita babona igisekuru cyose, bagahita bata uyu nguyu tukamugira icyizere, hano bijya bibaho, murabizi tubana nabyo. Izo rero ni imbaraga z'umuryango, ni imbaraga z'umuryango kandi ntabwo bitangaje, ni mu isi turi. Izi mbaraga ushobora kujyana n'uwo muntu mukajyana kwaka akazi, cyangwa mukajya ahantu mwahagera bakamwakira bakagusezerera, kandi mwari mufite kondisiyo zimwe, cyangwa wamurushaga amanota cyangwa n'ibindi. Ibyo biraba kuko turi mu isi tubiziranyeho. Izindi mbaraga navuze, imbaraga z'amafaranga, ntabwo bitangaje ko umuntu winjiye mu muryango iwabo cyangwa se uri kumwe na papa we akora mu kazi, ariko bitewe n'aho agarukira n'urwego arimo, hakaza undi muntu uvuye hejuru ufite agafaranga, akaza akabwira papa ati uyu mwanya ndawugura, yari yawemereye mubyara we, yari wemereye mubyara we cyangwa murumuna we, hakaza undi muntu agahita amuha agafaranga, akavuga ati uyu mwanya rega wifunika, ngiye mfite amafaranga ambwira igiciro, akayamuha. Akiyamuha uwo yahaye promesse nubwo baba bavukana niyo yaba ari inde, akamwibagirwa. Kubera iki? Amafaranga. Murabizi hari uwo byabayeho, ayo mafaranga yibagiza umuntu amasezerano, yibagiza umuntu ibyo yagakwiye kwitaho, akabihanagura rwose kubera ayo mafaranga. Muyazi kundusha, mujya mubona ukuntu akora ibintu byinshi hano, murabizi turayakenera, kandi Imana yaduhe mu izina rya Yesu ni meza, ariko nayo afite intege ziri ku rwego rw'aho ngaho, afite aho agarukira. Ayo mafaranga akurikirana n'imbaraga navuze zerekeranye n'iz'ubwami, iz'ubushobozi, ubutware, ubushefu. Ubu ngubu amafaranga yose Trump yari atunze ntacyo yamumariye ataraba perezida. Yarabirwaniye, haravuga ati mpaka mbaye we nzatange. Numvise niyo perezida ngo udahembwa, nizo ubwo ubundi akorera iki? Nimumbwire ko yari asanzwe yafite. Ubundi ko umuntu ajya gukora mu bwo tujya gupagasa ngo tubone iki kintu, Trump aravunika, arara amajoro, arara mu manama, arirwa yirukanka, aravunikira iki? Ariko yari akeneye igarade ry'uko azajya atambuka bakagira gutya, bakayatera. Murabyumva? Izo ni imbaraga z'icyubahiro yari akeneye. Yaravuga ati amafaranga hari ibyo atampaye, ariko ngiye gushaka n'icyubahiro kiyuzuza kuri ya mafaranga, nuko bizaba birushaho gutungana, bigende neza. Ntimubizi se? Waka kanya isi yose yatangaza ijambo barabyumva, kandi mbere akiri umucuruzi hari ibyo yavugaga
abasirikare abategetsi bandi ntibabiha agaciro kuko yari mu mafaranga gusa, ariko amafaranga yiyongereye ku cyubahiro, ubu noneho bimeze neza, aratambukana yavuga ngo ni umukire gusa, bagashyiraho nuko ari na perezida. Izo ni imbaraga zikomeye z'ubuyobozi z'icyubahiro, nazo ziri aho ngaho zikora ibintu, zikanyeganyeza ibintu mu isi y'ibintu. Abantu rimwe na rimwe ibintu byananiranye bajya bavuga ngo icyananiye amafaranga urajugunya, ariko n'icyubahiro buriya byananirawe ku muntu bitewe n'ahantu aherereye, kandi kirarutana. Umuntu uyobora akagari, reka nivugire w'akagari, iwabo mu kagari aba yarabamaze, ariko iyo abonye uvuye mu murenge yaje ajya gutera amabaga bati shefu yaje, akajya kumera nk'abandi. Ubwo wo hejuru mu karere nawe iyo amanutse wo mu murenge nawe aca bugufi. Iki cyubahiro buri muntu wese agenda agiha uri hejuru ye, agenda agiha uri hejuru ye. Ariko ubusanzwe Yesu ajya kubwira abigishwa yaravuze ngo umukuru muri mwebwe abe hehe, abe mutoya. Muri make mu isi twarabigize, mbese twebwe twabigize ukundi. Yesu uko yabivuze siko tubigenza. Reka nihute, ndashaka kwivugira kuri izi mbaraga nziza za Yesu. Haleluya. Imbaraga rero za karindwi ngiye kuvugaho ni imbaraga za gatandatu. Nari nsimbuze za gatandatu. Iza gatandatu ni imbaraga za shitani. Imbaraga za shitani rimwe na rimwe mvuze ngo ni za shitani cyangwa za shitani, abantu turi mu nzu y'Imana tubiziranyeho zirahaba, ariko hari n'akoga ngo ntazihaba. Ariko wabyanga wabyemera n'ababyanga n'ababyemera, nzi neza ko zihari. Turabyemeranwaho, zirahari kandi zirakora. Impamvu zikora nuko zishobora gusanga umuntu w'umurozi zikamutegeka kubyuka ngo ajye gucuragurira umuturanyi, kandi nta mpamvu, nta gihembo, nta kindi kintu ari buvanemo, ariko zikamutwara zikamujyanayo akarara abyina kwa kundi hakurya iri. Murabizi nina hariko birahari, utaza kuvuga ngo ni hakurya na hano birahari. Birahari, nabizi ko bihaba, nawe wasanga ubizi kundusha cyangwa arahuye nabyo, ariko birahari. Izi mbaraga za shitani zigira nazo ubutware ku bantu. Rimwe na rimwe zikoresha abantu baba babizi cyangwa batabizi, kuko nigeze kuba muri groupe cyangwa se mu equipe ikoresha imbaraga za shitani ariko itabyemera cyangwa ibyemera ariko itabizi, itabihakana, itagira ukuntu bigenza, mbese ikabibamo yarabuze uko igira. Umupfumu nk'uko twavuze kwa gatandatu akaza cyangwa kwa gatanu akaza agakora ibyo agomba gukora, tukaba twizeye yuko biri bugende neza. Rimwe na rimwe ntibigende neza kubera yuko Bibiliya iravuga ngo ifarasi ngo itozwe urugamba, ngo ariko kunesha guturuka hehe? Guturuka ku Uwiteka. Izo mbaraga zose rero nagiye mvuga ndi kugenda mbibutsa kugira ngo mutekereze, uze no kureba izigutera n'izishobora kugukoresha rimwe na rimwe mu bikorwa ushobora gukora, kuko izo zirangira zidukoresheje. Izo zose uko ndi kuzivuga, izi ngize 5 navuze, nani n'urwa gatandatu ndetse n'urwa karindwi ndi kuvuga, hari abantu rukorana narwo. Izi mbaraga za gatandatu rimwe na rimwe tuzitirira ibibi byose, kandi ni nako biri. Satani ni se w'ibibi, niko Bibiliya ivuga. Nta cyiza agira, niyo yagushuka akakwereka akantu keza, inyuma haba hihisha ikibi, kiba ari umutego. Izi rero mbaraga nazo muzitekerezeho, murebe na ziriya zindi. Rimwe na rimwe umuntu wizeye imbaraga z'umuryango nta ndwa mu bamurenga yagati se kari muri umuna we mwihorere, ariko uramutse uvuze ngo uri akoresha za shitani mu bantu muri kumwe baratokesha. Ariko burya nawe ni kimwe nuko yakizera iz'umuryango, ni kimwe nuko yakizera iz'amafaranga, kuko izo mbaraga zose ni ikigirwamana ku Mana yacu dukorera. Mu nyumve neza, izi mbaraga zose za gatandatu esheshatu mvuze ziba zibangamiye iza karindwi z'Imana ihoraho. Yego, umuntu ugendera muri ubu butware akanaziringira abavuye mu butware bw'Imana, kuko Bibiliya yatubwira ngo nta wakeza abami bangahe? Babiri. Ngo kuko yakwanga umwe, sibyo, akanezeza undi. Bivuze ngo ubushobozi bw'imbaraga zigukoresha niba atari iz'Imana, harazamo za zindi zose. Ubwo dukoze urutonde rwa ziriya, ariko ziraza kurangira ziguteye ikibazo kuri Data wo mu ijuru. Reka rero tugaruke kuri ya magambo twasomye. Nebukadinezari aryamye, yari umwami. Izi mbaraga mbabwiye uko ari 6 zose yari azifite. Nekereza ko Nebukadinezari yari mwiza mu bwami bwe, yarakundwaga,
yari afite icyubahiro, yari agifite, yari umuyobozi, yari afite amafaranga, nta kintu yari abuze. Ubwo niba yari umwami, reka tuvuge ko n'umuryango we wari uriho, kuko abami mu bintu nzi neza, nawe uzabigenzure uzasanga nta mwami, iyo umwami ubayeho bagashingira umuntu akamara amezi 2 cyangwa 3 atarabyara, umwaka ugashira batarabyara ibwami, bahita bavuga ati karabaye, umwami nasaza bizagenda bite niba ari umuhungu we. Kubera iki? Ubwo urumva ngo yari afite umuryango, Nebukadinezari yari afite umuryango. Za mbaraga zose 6 rero kuko yari azifite, ariko hari imbaraga atagiraga arizo zigiye kuza kumusura, bikarangira atamenye izo arizo, ndetse n'amagambo zimubwira ntabashe kuyumva kuko badafitanye ubumwe. Munyumve neza, izindi 6 yari asanzwe azizi, arazifite. Imbaraga za 7 z'Imana ihoraho ziri muri ariya magambo twasomye Yesu yavuze ngo nahawe ubutware mu ijuru no hehe no mu isi. Izo mbaraga zikorana n'abera, kuko atuma kuri Danieli yaravuze ngo namenye yuko ubabwamo n'Imana n'umwuka w'Imana zera. Nubwo yazitaga nyinshi kuko yari asanzwe afite nyinshi, ariko ni imwe yera. Haleluya. Izi mbaraga rero ko atarazizi, yazavuga ati ubwo zinsuye, ibi bintu binsuye nkaba ntazi ibyo ari byo, reka nteranya abakonikoni, nteranya abapfumu. Ubwo mva yari yabanje gufata za mbaraga zingahe, iza 6 yazitumyeho, atumira abakonikoni, atumira abapfumu, ati muze mumfashe. Baraza biramunanira, biranga, byanze, ngo ahitamo, baramubwira bati tumira umuntu witwa Danieli, ababwamo n'umwuka w'Imana zera. Uyu mwuka w'Imana wabaga kuri Danieli, ajya abana n'abantu nabo bera mu buzima bw'uyu munsi. Abana nabo, kandi uko Danieli yasobanuye ibi ngibi, niko umwuka w'Imana aramutse akujemo nawe wasobanura ibintu twananiwe. Uyu mwuka niwe wahaye Danieli gusobanura ibi ngibi, kuko ajya kumusobanurira izi nzozi, yaramubwiye ngo izi nzozi mwami, ngo birakaba ku banzi bawe, ntibikakubeho. Yabashaga kugira ngo amwumvishe uburemere bwabyo. Kandi nukuri nawe urarota, wese ntujya urota. None se ubwo Imana yasuye Nebukadinezari, we ntabwo yagusura? Ntabwo ijya idusura. Haleluya. Imana ijya ibasura cyangwa ntibasura? Mu nzozi yerwa kukubwira iki? Yazaza ikakubwira ngo Nebukadinezari, Imana iturengere. Ndashaka ko twumva neza iby'isi imbaraga zikorera mu bizera zahaye Danieli gusobanura ibintu byananiranye. Twihuse, Nebukadinezari Imana yarije kumubwira iki? Yarije kumubwira ngo agiye kuzava mu bantu, agenda agiye kuba mu ishyamba, amare y'imyaka 7. Bibiliya byise ibihe 7, ariko byari imyaka 7. Ibyo bintu Danieli akibisobanura, ikintu cyane y'ubwo bansoma aya magambo, Danieli yamaze kubisobanura akurikije uburemere bifite, ngo ahita amubwira ati reka nkugire inama. Gerageza uca imanza zitabera, wihate gushaka Uwiteka, ugerageze nyine, mbese utunganye ibintu bidatunganye, sibyo? Mu bwenge yari afite, biriya yavuze ibintu byose. Yobu yandika yaravuze ngo kubaho Uwiteka nibwo bwenge. Ngira ngo hari imbaraga za 5, niba ari za 5, reka ndebe. Hari imbaraga numva ngeze aho ngaho nibuka ko hari imbaraga numva ntavuze. Imbaraga za 4, imbaraga za 3. Imbaraga za 3 zitwa iz'ubwenge, ubuhanga. Yobu avuga mu bice 28 umurongo wa 28, yaravuze ngo kubaho Uwiteka niki nibwo bwenge. Imbaraga z'ubwenge ushobora kurangiza uyu munsi. Nagiye mbabona umuntu arangiza muri Harvard, yaragiye kwiga atagiye kuri buruse ya leta, sibyo? Akajya muri Harvard yenda kubera ya famiye twavugaga, ya mashuri, nani wa muryango cyangwa hari inshuti yamujyanye, yarangiza Harvard akarangiza akazi yakabonye, kuko avuye kwiga hehe? Harvard muri Amerika. Amanota arangijanyije ntibitume yajya kwandika ngasaba akazi kubera ubwenge. Ubu bwenge rero Imana ije kuvugana na Nebukadinezari, yaramubwiye ngo ugiye gukurwaho ubwenge bw'abantu, agiye kumwambura umutima umeze nk'uw'abantu, imushyire mu mutima w'inyamaswa, ngo bituma ajya mu ishyamba mariyo ya myaka yose 7, ngo azarishanya n'inyamaswa, ngo azatorwaho n'ikime, umusatsi we n'inzara bye ntibizacibwa, ngo kugeza igihe iriya myaka izarangirira.
natangaye imyaka 7 uyu mwami yari akagombye kuba mu buyobozi bwe, bari bakwiye kwibaza bati umwami ari hehe, ariko ubushobozi bwa za mbaraga twavugaga ziri hejuru y'izindi. Haleluya. Amen. Zakoze ku bwenge bw'abantu baba basigaye, nawe ubwe wagiye ntihagira utekereza ngo abone icyo cy'uko perezida adahari, umwami kadahari. Umuntu wese arabyibagirwa. Bagiye guhumuka, Nebukadinezari ari gutanga ubuhamya avuyeyo, avuga ati muze munyogoshe nyamura muncira inzara. Imyaka 7 irangiye, iyi guverinoma yari ibaye hite. Kizi imbaraga zindi zari zisanzwe zihari, niki cyabaye kugira ngo abantu batibuka yuko umwami batamubona ku meza ya buri munsi? Protokoli zibi bwamo ukuntu zingana, byagenze bite bituma badakora protokoli ngo babone ko hari umuntu ubura? Ndagira ngo mutekereze ibyo bintu by'Imana ukuntu bikomeye. Niki cyace abashinzwe umutekano w'umwami kugira ngo guhera ku munsi wa mbere barangiza amezi n'imyaka 7 bahemberwa kurinda umuntu udahari. Mu mitekereze mu byumva, reba kugira ngo umwami amara umwaka 1, 2, 3, niba habaga yari umwami nta manda yabaga ngo bavuge ngo turatora undi. Ariko tekereza kuva ku munsi wa mbere umwami protokoli akorerwa, kuba nta muntu wigeze ahumuka amaso ngo amenye yuko umwami adahari. Tujye kumushaka, tujye gutanga amatangazo, turebe yuko twamubona mu mashyamba hirya no hino. Izi mbaraga z'Imana zakoze ibi ngibi kuri we. Muri iki gice twasomye muri Matayo niho Yesu kuzuka kwa Yesu kwanditse. Yesu bari bamushyize mu gituro, barangije bajya kubwira umwami Herode, arambwira ngo kandi ikindi tuzi neza ko uyu mugabo mbere yuko apfa yavuze ko azazuka, kugira ngo atazazuka turifuza kurinda igituro cye kugira ngo umunsi tuzongera dusubizeyo. Bese nanazuka azasange bikomeye agumemo ahereyo. Ariko Bibiliya ivuga ibintu byiza kandi byinshi. Iravuga ngo Uwiteka yohereza marayika we ngo araza birindura igitare, ngo arangiza akicara hejuru. Imana ihimbazwe. Ngo akicara hejuru, abasirikare baharinze ngo bagwa igihumure, ngo ndetse benda gupfa barasinzira. Mbese muri makeya ibitotsi bihita biza, marayika bakora ahantu barasinzira. Yesu avamo neza, akora misiyo ye, ajya kwiyereka intumwa, ajya kubaganiriza. Abarinzi ngo bari bari aho ngaho ngo barataha bajya kuvuga amakuru, bagati wa mugabo yazutse. Baravuga ati ibyo bintu mwo kubivuga. Ndashaka kwivugiriza imbaraga zazuye Yesu. Bibiliya iravuga ngo ibimwuzuye nibyo yahaye abera. Yego twatangiye tuvuga imbaraga zikorera mu bantu, kandi koko nta nubwo twazica none ngo zite zishira. Ariko icyampa wowe ukabona yuko niba hari aho zikubangamiye, zibangamiye n'Imana. Niba hari imbaraga zindi ushobora kuba wishingikirijeho, uri gushaka ikibazo hagati yawe n'Imana. Kuko uyu mugabo yagirwa inama na Daniel akayumva, ntago Imana yari kuza gushyira mu bikorwa kumujyana mu ishyamba, yari guhindura umutima ikaza kumugarukira. Biragatsindwa kujyanwa mu ishyamba n'Imana. Dawidi yaravuze ngo biragatsindwa gusumirwa n'amaboko y'iki? Y'Uwiteka. Muri ibi bihe rero izi mbaraga nyine twavuze zindi ni nazo zigaragara, ni nazo zikora cyane. Abantu muri iyi minsi tuzi kwirwanaho, kandi umuntu wirwanyeho ntabwo imbaraga z'Imana zikorana nabo, aba yishoboye. Imana ifasha abatishoboye, abishoboye burya irabareka bakishobora nyine. Imbaraga z'Imana. Natekereje ku nkuru ya Petero, ngo igihe bari baramuziritse muri gereza, ngo bamuziritse amaguru n'amaboko, bamushyize hagati, ngo arinzwe n'abasirikare bangahe? 6. No ku muryango ngo hirya hafi kinze, ngo ari kabera b'itorero bagira umwete wo kumusengera. Haleluya. Ngo muri uko gusenga ngo Imana yohereza marayika aza kureba Petero ahantu afungiranye. Ngo marayika amugeze iruhande, ngo amukora mu mbavu, ngo aramubyutsa. Ngo Petero abanza kugira ngo ni inzozi arota,
ngo nyamara marayika abona aratambutse aragiye. Petero navuga ati ubwo uyu muntu atambutse nanjye reka mukurikire. Ngo baratambuka barenga urugi rwa mbere n'urwa kabiri, ngo bagera inyuma ku rugi rwo ku muharuro, ngo basohotse ngo marayika arigendera. Ngo Petero amenya yuko bya bintu atari inzozi. Reka mbabwire, zirarutana, sibyo? Zirarutana, imbaraga zirarutana, tubyemeranweho, twubaha Imana nk'abazi Imana ihari yuko iteye ubwoba. Zirarutana. Ikintu cyose twabasha kwishingikiriza kitari mu kuboko kitavuye muri izi mbaraga z'Imana, tuzaba dushyize ikibazo hagati yacu n'Imana. Ariko kandi tuyibuke, tubizirikane ko igira imbabazi, kandi izi mbaraga aravuze ngo nituzisaba izaziduha, yarazemeye irazitanga. Haleluya. Ndabona bitabaryoheye, harimo abantu bari gusinzira, ariko uzirikane yuko imbaraga zikorera munsi y'ijuru zihagarariwe n'imbaraga zikomeye za Kristo, zibasha gukora icyo zishaka naho zishakiye no kuho zishaka. Yego, mbese niba zarabashije gukura Nebukadinezari mu bwami zikamubesha mu ishyamba, nanjye zanshobora, kandi nawe uzagushobora. Dukorera Imana dutinya duhinda umushyitsi, kuko ni Imana iteye ubwoba. Yesu abwira abigishwa aravuze ngo umuntu ukunda ngo mama we na papa we kubarutisha Yesu, ngo ntakwiye kuba umwigisha. Ngo kandi umuntu wakunda ubutunzi na bya bindi byose twavugaga, nawe ntakwiye kuza. Bari bamubwiye bati ariko se mwebwe. Umuhungu aramubwira ati rero nyemerera nsubire mu rugo njye gusezera famiye, nzagaruka mbanze mbasezera. Aramubwira ati nta muntu ushyira isuka ku rutugu ngo asubire inyuma ajye gusezera. Niba wayishyizeho jya imbere tugende, niba usubiye inyuma agenda, ntukwiye kuba umwigishwa wanjye. Ariko Imana ntagaruka idashaka ko abantu baba bigishwa, ahubwo irashaka ko abantu baba bamaramaje rwose. Rero ndumva nagarukira aha, nifuje kukwibutsa nanjye mbyiyibutsa ko imbaraga zirutana. Urebe imbaraga mukorana muri iyi minsi, muri ziriya esheshatu navuze, hariho iziruta izindi. Hari imbaraga ziruta izindi, imbaraga zose izo ni iza Yesu. Haleluya. Amen. Nitubiririmbe ahubwo tuzihamagare zize zibane natwe. Apana kubiririmba kuko nabigenzuye. Yesu abwiriza intumwa, niho ngiye gusoreza, yarazibwiye ngo nahawe ubutware mu ijuru no mu isi, mbahaye misiyo nimugende muhindura abantu baba bigishwa, nzabana namwe. Iyi misiyo uyihagazemo, ubundi uragenda nk'uwahawe ubutware. Uziko reba kuba ufite urufunguzo rw'inzu ukanyagirirwa inyuma y'urugi. Reba kuba ufite ikarita ya banke ukaburara ugakena kode uyizi, wananiwe kujya gufata icyagukenura. Ubu butware Yesu yabusigiye abigishwa, ni abantu bazemera bazumvirira ijambo. Niho yageze aravuga ngo bazajya barya n'ikintu cyica nicyo kibatwara, bazaca mu muriro nta kintu uzabatwara. Nyamara twe muri iyi minsi tubaye mu isi y'ubwoba. Murabizi, tubaye mu isi y'ubwoba dutinya za mbaraga zindi, kandi hariho imbaraga zande za Yesu. Nagira ngo mbabwire, twongere twitekerezeho, dusenge Imana idusubize ubutware, idusubize ubushobozi. Ubwo butware yasigiye intumwa, niba koko yaraguhamagaye ukaba uzi ko yaguhamagaye, ongera uburane umugabane wawe guhagararana na Yesu. Niba kandi ukorera muri ziriya esheshatu, gerageza, niko Bibiliya ivuga. Iyo baranze ngo wiyunge nayo, wiyunge n'Imana, kuko
irera izabana n'abera. Reka mbasabe muhaguruke dusenge, nta bintu byinshi bindi mvuga kuko ijambo ry'Imana ririhagije. Imbaraga z'igitangaza mu maraso ya Yesu, hari imbaraga z'igitangaza mu maraso ya Yesu, hari imbaraga z'igitangaza mu maraso ya Yesu, hari imbaraga z'igitangaza mu maraso ya Yesu masa, hari imbaraga z'igitangaza mu maraso ya Yesu, hari imbaraga z'igitangaza mu maraso ya Yesu. Tugiye gusenga, utekereze imbaraga ziguhesha gufata imyanzuro n'ibyo ukora, inama wigira, imbaraga ziguhesha kuzikora, kuzishyira mu bikorwa, kuko Bibiliya iratubwira ngo umuntu wese azahagarara imbere y'intebe y'imanza ya Kristo agiye we ku giti cye. Wowe rero urebe muri ziriya mbaraga zitazagutera isoni n'ikimwaro ugeze imbere y'intebe y'Imana. Reka dusabe umuyobozi adusabire Imana iduhe izi mbaraga, wisabire, kuko izi mbaraga za karindwi nizo zonyine zishobora gukorana n'umuntu ntibizamugireho ingaruka mbi. Izindi zose zatugiraho ingaruka mbi. Umuyobozi nadufashe adusengera Imana. Karibu gusenga Imana. Turagushimiye cyane Mwami Yesu, ukuri dushyize izina ryawe hejuru. Mana, twisunze imbaraga zawe, tumenye neza ko Mwami hariho ubwoko bw'imbaraga nyinshi, ariko imbaraga Mwami zishobora kuturengera, imbaraga zishobora kudukura mu bubata bw'ibyaha, imbaraga zishobora kutubohora imyambi y'umwanzi Satani, imbaraga zishobora kutubohora imigozi yose Mwami Satani yatubohesheje. Ni imbaraga zawe, ni izina rya Yesu. Ni imbaraga zazuye Lazaro, ni imbaraga Mwami zahuye na Sawuli agiye kurenganya ubwoko bw'Imana, uzimukubita hasi Mwami, uramubaza ngo urinde wowe unde Mwami, ngo kuki undenganya? Nawe aragusubiza ngo urinde ndenganya, maze uramwibwira. Izo nizo mbaraga Mwami ziri hejuru y'izindi mbaraga zose. Imbaraga zacu ntacyo zimaze, imbaraga z'abakonikoni ntacyo zivuze, imbaraga z'ubwenge ntacyo zivuze, imbaraga z'amashuri, imbaraga z'imiryango ikomeye ntacyo zitumariye, ariko imbaraga zawe nizo zatubatuye. Imbaraga zawe Mwami nizo zidusunikira mu bwiza bwawe, ndetse imbaraga zawe ni nazo zizazamura itorero. Izo nizo mbaraga dukeneye Yesu. Ababyeyi baraha bakeneye imbaraga zawe Mwami, aba bagabo bakeneye imbaraga zawe, aba basore n'abakobwa bakeneye imbaraga zawe, uba abana batoya Mwami bakeneye imbaraga zawe. Turifuza imbaraga z'Imana ko zitwaranira muri twe, turifuza imbaraga z'Imana ko zibana n'umuntu wese. Mwami, muri kino gihe, igihe cy'ubuyobe, igihe isi yuzuye ibyaha, igihe isi iri gushira,
igihe mwami kigoye, igihe kiruhije cyo mu minsi y'imperuka kuri ku ijambo ryawe rivuga. Dukeneye imbaraga zawe, dukeneye imbaraga zo mu minsi ya nyuma. Mu izina rya Yesu, itorero rikeneye imbaraga zawe. Twebwe ubwacu dukeneye imbaraga zawe. Ntacyo twakora tutagufite, ntacyo twakora tudafite imbaraga zawe. Mu izina rya Yesu Kristo, kubera ko mwami Satani araturasa imyambi ku manywa na nijoro, nta mbaraga dufite zo kurwana nawe, nta mbaraga dufite mwami zo kurwanya ibitwirukaho. Mu izina rya Yesu dushoboze mwami, twuzuza imbaraga z'umwuka wera, nizo dukeneye zonyine, nizo twifuza. Mu izina rya Yesu nizo nsabiye itorero ryawe, nizo nsabiye umuntu wese uteze amatwi ijambo ryawe. Mu izina rya Yesu Kristo turagukeneye Yesu, kandi turakwifuza. Ngaho bana natwe tugire neza, ngwino turengere, ngwino twiteho, ngwino tugirire neza, tujye imbere, ngwino ubane natwe cyane, twegere kurenza uko imyambaro yacu twegereye. Mukunzi wacu mwiza, nshuti nziza, ubushobozi ni ubwawe, imbaraga ni izawe, kandi ijambo ryawe ravuga ngo abagushakana umwete bazakubona. Ndakwinginze rero kugira ngo mwami turarindiriye kandi turategereje, kugira ngo ubashe kuduha imbaraga zituma tubasha kuguhamya abandi bari kugutuka. Uduha imbaraga zibasha gutuma mwami dutambuka mu bigeragezo mwami muri by'iyi si. Uduha imbaraga zibasha gutuma mwami tuvuga ijambo ryawe dushize amanga. Uko Petero mwami ngo yari ataruzura imbaraga z'umwuka wera, yarakwihakanye kuko yari ari mu mubiri, ariko amaze kuzura imbaraga zawe ahamiririza itorero ryose mwami, iteraniro ryose ryari rimugose. Arabwira ngo Yesu wa undi mwishe mukamubamba, niwe ukoze ibimureba, kuko yari amaze guhabwa imbaraga z'umwuka wera, kuko yari amaze guhabwa imbaraga zawe. Niyo mpamvu mwami iyo dufite imbaraga zawe zituma tubasha kuguhamya dushize amanga. Urakoze rero kugiye kubana natwe, urakoze kugiye kubana n'itorero ryawe, urakoze kugiye kubana n'abantu bawe. Kugirirwa neza no gufashwa n'Imana, reka bikomeze bitwome iminsi yose. Tubyambaje twizeye kubyumva kandi kubikora, ubw'izina rye rya Kristo Yesu. Urakoze, amen, amen. Yesu aguha umugisha kubw'ijambo ry'Imana. Reka dukore umurimo w'Imana.